bahari bose azubwo uyu mutoza numuhanga first of all mu buzima yuko kwasobanura uko avuga umva numuhanga byo nyimunya Brazil uvuga icyongereza n'igifaransa cyo ateye ubwo ateye ubwo ururimi rwengera ngo ni igiportugal cyangwa ari igiportugal ni Spanish ni igiportugal ari ku buryo bisobanura aho rero abantu bataza gushaka inyito y'ibyo yavuze ngo bavuge ngo urumva ngo nuko ataramenya ko hari abari mu ndege barimo kuza oya akeneye rutahizamu yabivuze kugira ngo ashobore gutsinda izo za derby ashobore gukarifiya ikipe muri Champions League umwaka utabwo no gutwara nyine igikombe cya champion ariko yavuze ko hari inama bazakorana n'ubuyobozi yavuze ko umuyobozi nawe nyine abona ari umwihanduza cumi nyine ari umukozi abayaci hasi hejuru ariko tugomba kubifixa icyo cyo ni Christian n'ikintu kitacibwa ku ruhande batazaca ku ruhande n'usi yavuga ibyo azi ko ari intwaro zibitse mu bubiko za danger za kirimbuzi zimwe gabo icondo ya posting zibushize zimeze nka misiri ahubwo bazisinyishe bazimuhe abanza arebe ko ari kire ntabwo ari cyo kibazo gihari samira abo bakinyi badari regisi harimo harimo n'abakinyi harimo mwataka mu bakinyi ari kuvuga nta bakinyi ntabwo ari abakinyi bari Kigali none se bo yababonye oya regisi ntago arababona abakinyi mu kintu itarajya mu kibuga yego ibasinyishe abamuhereze abanza arebe koko umwe wo muri Gabowe kumubona biragoye kumenya ibye we navuga ngo nko gutera igiceri sibyo kuko umuntu utabona kuri YouTube ngo ubone highlight y'umunota umwe utabona inkuru yamanditsweho kuri internet ahanari hose yatubwiye ngo bandika mu kirimi cy'iwabo ariko izina byivuze iyo rije uragira sibyo izina ntabwo rihindura ururimi ubona n'ibyamwanditseho mu rurimi udasoma sibyo so ukamubura uwo nguwo mufiteho ikibazo ariko nanone hari plan A hari umwataka wa mbere uvuye i Burayi sibyo wo muri repubulika wakinaga muri Czech uwo ntaragera mu kibuga ngo yitoze umutoza mubone numva ariyo excuse wenda abayobozi baha Robertinho bati banze umurebe nawe njyewe niko mbyumva keretse niba regisi avuga ati nawe ntiyamushimye kandi atarababona barabakinnyi kugeza uburiji ntabwo barajya mu myitozo mu nzovu kuko rayon sport yakoze imyitozo ya nyuma ku munsi wo kwa kabiri nibwo bari bageze mu rwanda ku isa mu gitondo ese ni uvuga ngo hari amakuru Robertinho adafite y'ibibera mu ikipe ntabwo azi abakinnyi ko baje baraje ariko abakinnyi bajya mu myitozo ngo bakoreshe yari kuvuga rero bashobora kuba barabamubwiye ko abakinnyi bahari ntabwo ari uko yari kubivuga ari kuvuga ati hari abakinnyi reka nzabanze ndebe dufite umusatirizo no ko harimo ikibazo ariko hari abahari tutarakorana reka tuzabanza tubarebe mu myitozo yari kubivuga atyo ntabwo kuvuga ngo nzicara n'ubuyobozi dushake rutahizamu ati korana henda yabivuze yavuze ko abataka bahenda aba bakinnyi ko baje ubu rayon sport ntirabereka nk'abakinnyi basinye rayon sport reka bayisinyire noneho bo babajyane bajye mu myitozo regisi nabona nakivamo azabone gusaba undi mwaka bano batoza ni abahanga bano bakinnyi na mbere yo kuhaguruka abaza abakinnyi bari aho ngaho ngo se akorana amanama na ba masita atazi nde n'andi atazi gutyo gutyo na be na senade arabazi usibye n'abareyo n'aba apera arabazi noneho kugira ngo byumve neza nk'umutoza uzahangana nabo n'aba polisi arabazi n'abakinnyi bamukura buriya arabazi reje hari ikintu kimwe nemera ariko abakunzi ba Rayon Sport banze banyarukire muri SK Sport hariya mu mujyi jezi za Rayon Sport zahageze iza away zahageze bagende kuri UTC hariya bagure jezi bazaseruke basa neza ariko icyo nababwira ni uko njyewe numva na Robertinho akwiye kuganirizwa kuko Robertinho yavuye hano ajya muri Vipers ajya mu matsinda arahava ajya muri Simba akina imikino 18 atsindwe umwe rutoki sibyo umuntu rero wari ufite groupe nk'iyo Simba yari ifite sibyo Vipers reka si yari afite groupe umukinnyi wavuga ngo woroheje aronana sibyo abandi ari karite ya mbere sibyo ufite bacama ba sayido bandi abakinnyi b'amasasu bateye ubwoba kumubwira ko uyu munsi ari buze gutoza Rayon Sport araza buri gihe kumva ko gurupe afite cyangwa standard z'abakinnyi ziri hasi ahubwo yamaze kuzamura na confidence njye ndumiwe uburyo yavuye hano anavuga ubona mo yitonzemo urabona ko yabaye umutoza urebe rife arakubwira ibintu
yumva ntadaciye ku bantu ugira yaje hano abwira komite sibyo abwira komite ati sinjya ntoza nawe njye nishyo ntarukirite mu njye mpabwa sibyo ariko amafaranga twumvikanye uverisa amezi atatu urumva niko bigenda sinangira akazi atatu atari kuri konti abariho abagomba kuba ariho niba ari bitanu ngo cumi na bitanu agomba kuba ariho bigomba kuba biri kuri konti bitariho sinangira akazi urumva kandi ubwo urumva ngira ngo management yari yamubeshye ati ngwino murumvika ati ngwino bazayaguha ugeze hano ageze niba ntibayaverise urumva ntibishoboka nakubitanirwa nawe si n'imurumbarirano nakubitaniye nasohotse hano mu kazi urumva mbakubitaniye nawe hano hasi kuri banki hano hasi hano twegeranye ari kumwe n'umuntu bita Alex wakara ari kumwe n'umuntu bita Claude Disway urumva ari kumwe n'umutoza umwungirije bagiye ariko mbona umutoza ameze nk'uwakambijemo agahanga Robertino ameze nk'utishimyemo noneho njye kubaza menya ko icyo ari cyo kibazo ariko baje kubifikisinga ngira ngo rero yahise ibikora yashyira ariko narahageze baranyikanga mbona karenze asa n'ushaka gukwepa no kumisha ibyo ndimo mbona nanjye ndikomereza nkaho nta cyabaye ariko naje kumenya ko cyari ikibazo bivuga ngo cumi na bitanu bye ariko niko n'abatoza bose bigenda buriya no muri APR niko bigenda n'ahandi kubera ko umutoza utamuha insitarasiyo utamuha rekiritema akuburije kumwishyura amezi atatu mbere kugira ngo abe ariyo yisitaramo abe ariyo ashyira mu muryango we noneho atangira akazi ubundi yimenye ashake purime muri ayo mezi atatu ubwo nawe ntibimuhemba ubundi ashake purime abarya purime nawe wamuhaye ubwo nawe uba ugiye kumara amezi atatu nta mushahara wa koca wikoramo ukongera ukaverisa andatatu oya nyuma y'atatu wishyura kumwe kumwe nk'ibisanzwe ni atatu ya mbere yo gutangira akazi yo kugira ngo nawe yiyesitare niba uvuye muri Brezil kamemi niba uje agira n'icyo asigira umuryango wahajya ubwo rero byari bikomotse kuri confidence agomba kugira confidence kuko ni umutoza wahembwe cumi na bitanu ni umutoza umaze kuzamura izina mu by'ukuri aje muri Rayon Sports asa n'uwirusha izina aba agomba rero kugira standard asaba sinzi neza niba abo bataka yarababonye ariko nk'uriya w'umusenegare ngewe mbona natangira imyitozo wenda Robertinho azagira uyu munyagabo ngo ntagenda umunyagabo ngo ntagenda rwose nindi kumwe na kagabo bambwiye sinzi uwarebye macyezo kanga ko bambwiye ngo niba utagenda kanga igitego yatanze asisite ye akameze neza ameze neza ubwo ameze nk'umukina ufite nk'ubwoba bw'akantu ameze nk'umuntu ufite nk'akavune ameze nk'umuntu ufitemo akantu k'akavune njye bambwiye ko agenda guhura gisimbi ameze nk'umuntu ufite akavune ntibumva se narindi kumwe na Kanyizo umuntu ufitemo akantu k'akavune ugenzi wacu kuri tiviteni asisite hari igihe n'urwego rw'amakipe baba bakina niwe twaganira narebye nka videwo igitego mbona uburyo umudefanseri wa muhazi sinzi niba magifika agifite icyo gitego igeze cyo yiruka asiga Charles Barry wenyine bamuha umupira ahita atsinda igitego ni hano naganiriye na Kanyizo rwose mu ijoro ryashize yari ari kuri sitade arambwira ngo uyu munyagabo nta mbaraga nta fitinesi munyagabo yakina umunyagabo nta mbaraga nta fitinesi uwo ni bare ntarundi se ugishyushye ntabwo ari bare ni umunyagabo nta munyagabo wigeze ugira nta munyegabo mu bakinnyi bashya bose bari baje nyuma kanyizo yambeye iranga na haruna bakinnye nta munyegabo wakinnye yakinnye he kanyizo yambeye oya nta munyegabo wakinnye mbwira nkubwire n'abagiye basimbura nuko basimburanye ko nta munyegabo wagiye mu kibuga cyangwa aravuga umunyakongo buraza ukese nimba ari iranga kuko njye iranga na haruna niba bagiyemo aba bakinnyi bandi batatu baje nyuma ya iranga na haruna nta n'umwe wakinnye ariko mba bebe ko ndeba akirimo ameze neza cyane ku masantire rwose uramubona buri munota ko mbe mubona muri serivasi abagazamuka barahushe
barahusha ariko ngo ikipe ya Muhazi yabicaga yabakubitaga igikweto ahubwo Muhazi yabavunaga ngo zari konsinye za migi yabwira ati mubamene hariya hose ntabwo yavuga ibyo bintu kubera ko agera na bifu n'abarebe agomba kubihoza nyine ntabwo se cyabonetse ryari bisami twese ku munota 65 65 yego mu by'ukuri kare aho Robertinho aze mu ikipe ya Rayon Sports ubona ko bitandukanye no kuba yarataraza igifitwe na Ayebonga urako abakinnyi basaga nk'abakina ibyabo nko ku giti cyabo ariko ubu nabwo ubona ko hari ukuntu bakinaga batera ibipira byo hejuru basigamo ama espace Robertinho numvise asa n'uvuga ngo akazi kanjye kazatangira neza ku wa mbere cyane kuko yanababwiye bageraga ngo mu makosa bakoraga akababwira uti mukine muhererekanye batsinda igitego nyine bahererekanya tik tak ubona ko akeneye ko bakina ka gapira ko guhererekanya nyine ngo umunyagabo nta wakina ntawe se sibyo nakubwiraga ariko kanyiza yambeshye kuna nakubwiye uti nakubwira n'abanasimbuye rwose nawe umunyegabo nawe uramurenganya ushobora kuba wabyumvise nawe yaje wari hazi kuko urumva n'abakoresheje cyangwa n'utabyumvise urwose cumi n'enye ariko n'indi uri guhusha ibitego cumi n'enye si Charles Barry cumi n'enye hari umuntu uri guhusha ibitego ngahusha nka birindwi Hello Karenzi langa nabonye akina neza ariko nubwo yakinaga karindwi nabonye yasabye umupira ahita yinjira hagati mu kibuga aho kunyura ku ruhande rero ameze nk'ukina na nimero 10 ariko na assist y'igitego nabonye ariho yatangiye hagati mu kibuga iriya kiriya gitego batsinze ni umupira wafashwe na Haruna awuhereza Bugingo Hakimu yawuhereje Bugingo Hakimu Bugingo Hakimu awuhereza Iranga areba ukuntu Charles barahagaze igitego kiracyanyoye ngo Haruna niba asebeje cyangwa asagaraga baba muzaza arimo rwose reje arimo aracyari Iranga ntabwo umunyagabo ntabwo reka guhubundi butumwa Regis akeneye ko baba muzaza mu bundi butumwa ahubwo ngo yakoze imyitozo nyuma yakoranye imyitozo n'abandi match rero n'abataragiye mu mukino ku match ni iki dore ngiki si cyo si gitego se cya gitego Charles Barry yatsinze ku mupira yarahawe na Elanga Kanga defenseur wa nuza wasize subize inyuma gato baba muzaza Baba mzazi turani tutumugira utuntu twe awutanga atareba abareyo bazaya muhamashi noneho karenzi umuntu witwa Majariwe uyu mujama rwose ngo yagiye akorogana mukuntu ariko uyu mujama igitego cyangwa urwego oya nicyo yatsinze ariko nibyo ritayada agomba kwiga Majariwe abakinnyi beze barambiye ngo hagati we na Sefu ngo namenye mu bayobozi ba Rayon Sports Robertinho yaganije ubuyobozi bwa Rayon Sports arababwira ngo bakemure ibibazo bafitanye n'umuntu Majariwe aramushaka Majariwe Robertinho yarabaye na Robertinho undi Majariwe angesho yarababwiye ngo barangije tease mbere yuko bakina uyu mukino bamushyize muri match arabwira ati reka mwumvare mu bantu bari bukina uyu mukino match igiye gutangira arabemerera gukina Robertinho yaramuganiye arabemerera ngo kuba ari umutoza wabigize mu ruhame niwe rwose ariko ngo we na Sefuri nkano na New York nta mahuriro abareyo ngo babonye umuntu witwa Majariwe abaryohewe njya mbona ufite indi bahejuru rwose meze nk'umuntu urwaye igifu Sefu rwose afite inda urabona ko uri mu kibuga rwose wapi ni byeri iriya nda ni byeri ejo muri stade yicaye n'umuntu arambwira uti Sefu rwose abwira nda ndamurangira umuntu uyikoraho rikaka oya Sefu afite inda noneho inda za abasiporutifu ntabwo zikunze kuba hano hejuru nk'igifu nko mu gifu ariko iya Sefu yo afite n'igicece cyaeri Sefu akwiye kujya gushaka ukuntu akora imyitozo irandi igabanuke sino bitari ibyo Majariwe nta kibazo na kimwe afite Sefu nta mwanya azabona bizagorana ubu umuntu umaze amezi 8 adakina ari fiti kurusha Sefu Majariwe kare abare ujya muri comment ujye kureba nabo bawurebye ejo Majariwe ameze neza ejo abafana ba Rayon Sports bakomye amashyi ameze neza undi uramujyamo ese gukoroga nakwe no kwikoroga ni umuhanga ariko umukinnyi aba bakongomani imyaka babaye mu Rwanda mwakabaye mubaza ubundi umukongomani umuhibye akaguhibye sibyo umukongomani ntabwo nta siyasa umukongomani ibiyanjye biri kuri konti
nanjye nguje ibyanjye nuko bimeze sibyo utabishoboye biragorana kumujera niba kanavuga ngo nabe discipline majyari we yaba yahembwe ku gihe sibyo yahawe recruitment ko yihawe wa muhemba agakorogana oya tujye twakira natwe ko ntago abakinyi bose bazamera nk'abanyarwanda baba bakina bigura uriye bayiyaminiya ku mpira we havuga ati n'unyishyura ngende ajya mu kibuga ndaguterera bara ariko n'utanyishyura nanjye nacyanjye ubona nibyo ngibyo niko bakora bose bamwegera bamuhibye umutoza avuze kamushaka majari wameze neza cyane ubwo ni mace baje kuba batsinda ikipe yamuhaze igitego kimwe ku busa cyabonetse gitsinzwe na Charles Bale abo basingo sefa ramurushinda oya ntago sefa imusha ko sefa afite ikintu kinda no mu kibuga rwose urabona ko fitness Ya Patos nawe ni ibindi bindi. Ya Patos iriho. Ushobora ndo wamugira inama ariko yarayikurikije Patos yamugira inama. Patos iva hano gutya kugifika manuka hano hose. Urazipima se. Zita mabondo ziri. Iza Patos. Ariko amugira inama. Ariko Patos yakoraga sport ubona slaying. Yatabigize seri. Ahubwo ni gusireyinga bitarimo sport ariko ubona ko yifotoza yifotoza ariko nyuma yaho umugiri inama rwose Patos ubona ko yisubiyeho atagisireyinga akora sport ahubundi rwose Regis iyi reyo imeze neza Robert Nyarubwe rimo asaba umwataka narindire reyo sport isinyanye n'aba bakinyi bashya barangizanye babamuhereze nabona nakintu kirimo arimo arirukanka nabanza ariko bamuhereze nabona nakintu kirimo we afata umwanzuro wo gusaba undi mwataka ariko yabanje kureba nabahari umuntu matsinda mugiye gutangira mu muhe amasomo atwaye champion adatsinzwe y'abagande yagize ati mutangiye kumuha amasomo none sereje mureke mwige atwigisha umupira nawigisha ariko nabanza ari imbere bamuhereza abo bakinyi badahari cyane ko kubivuga kuriya abo bakinyi baraje ariko kare ntawe yabonye mu nzove none se irafite ishingiro ryo kubivuga rero narindire barabakinyi babasinyishe babamuhereze cyane ko nanigisha bashaka gukora imyitozo y'umubiri mubwira ko urusibye nabari n'abantu nyine bari wowe zaranturera mu bakinnyi bahari bari mu murongo wayo n'abandi makipe arabazi bakomeye hano bazaba bahatanye n'abarabazi ese ngibyo aracyari muri pre-season aracyari muri pre-season reka twizere ko cyane ko ni n'umukino we wa mbere atoje muri reyo ahagaze kuri bande touche kare rero narindiye ubutumwa bwiwe ntarababona ntabwo arabona n'ikipe ya 11 mwanya wo agomba kujya ahagarara na Karenzi bagatanga interview musini ya ndimba ndimba ati agomba muri interview wagana na sini ya Karenzi bakajya babaza Robert ati ninde wirabura buri cyane Jire ni umuvandimwe wa Rabin bazi ati nk'abantu twemera mudufasha mujye mugera ku kibuga abantu babeshya ko iranga nta kintu kirimo barabayobya uriya musore ni umuhanga gusubona ko akiburamo fitness irabura ariko afite ameze n'ukuntu akina nk'umuntu wavuze ko ari umusport wavuze ko agenda buhoro akina ameze neza icyo twagarutseho ni kumekina urabona ko ameze nk'umuntu ukina ufitemo akantu ukavunuka bazabijya justinga ikintu numvise Robert muri interview cyiza cyane naho avuga ati nzagira ngomba kubigira gutya ubwo aho ni muri Rayon Sport batsinze n'umukinnyi wa nyuma batsinze bitegura Rayon de nta wundi mukino wa gicu turimo usibye kugutuza bagakora indi mitozo kuwa gatandatu saa 12 tutarayivaho arandi makuru nino ndatoza neza ko mitima ashobora ku munsi w'ejo ashobora kuba yaragiye kuri biro ya Rayon Sport kwa Karirizi leta akaba ashaka kuvugana n'ubuyobozi bwa Rayon Sport kagomba kuba nka miliyoni 10 kujya bamuhererize leta ajye mu Barabu ariko kare buriya mitima burasi bizamera nka Jabel kunyuzwa muri Goromaya tukamusanga kiri Nyarugenge ngezi transfer z'abanyarwanda za nyuma abona agiye kunyuzwa mu Barabu tukamubona Nyarugenge mitima ya ni kawuta transfer boosting na perisi ishaka kugura yamuzana mu nyamara ya mwaka mitima mu Barabu se kunyuzwa mu Barabu tukamusanga agarutse Nyarugenge apel imaze icyumweru kirenga sibyo yarakurozinze kafu byararangiye deadline bongeraho n'iminsi 5 nayo irarangira hashize icyumweru barajya kugura abakinnyi bo gukoresha iki ndimo ndabikurikirana neza rwose ndibaza atari byo naho majyari wawe namenya amakuru majyari wo gukina ni Robertinho
Robertinho yarabaje abatoza bahari ubwo byose nabati mu manager uyu mukinyi bitebye bitebye abati akora imyitozo ariko ntakina match urumva ati ntago akina match urumva noneho ngo arabaza ati arabaza ati kubera iki adakina bamubwira bati uyu mukenyi afitanye ikibazo nande n'ubuyobozi aramwegera mubaza ufite ikihe kibazo umutoza yegerera umukenyi Robertinho yegera Haruna Majyariwa aramubaza ati ufite ikihe kibazo Majyariwa aramubwira ati jyewe mfite ikibazo cy'amafaranga maze amezi umunani nta hembwa mfitanye ikibazo n'ubuyobozi bwa ekipe kubw'iyo mpamvu nkora imyitozo kugira ngo ume ndi fiti ariko ntabwo nkina Robertinho ngo aramubwira ati rero njyewe ndi umutoza sibyo ibya administration simbizi kugeza ubu njyewe icyo nkeneye ni ukukubona mu kibuga sindi bujye kubwira abantu ngo uyu mukinnyi ndamukeneye ntaranamubona akina ndagusabye ejo mperere iyi match sibyo njyewe nkurebe n'ubuyobozi bukubona bubone ko uhari sinzajya kuvugira umukinnyi ntabona ntakinisha sibyo so hanyuma njyewe ubundi nzabiganira n'ubuyobozi ariko wowe ihangane unkinire match y'ejo ibindi tugire gute njyewe nkurebe neza ibindi tugire dute tubiganireho Majyariwa ngo aravuga ati aramubwira ati ndabitekerezaho ndanaganira na management yanjye Majyariwa nyuma ngo arabyanga nibyo navuga ko ngiye nabyanga abwira Rayon Sports ko atari buboneke ariko nyuma ngo yagiye abiganira na management ye kuko Robertinho yamubwira ati ubwo ni ngewe sinzongera no kukuvugaho no kuganiraho no mu myitozo sinzagutoza utazankinira match ati wewe ukine hanyuma ngiye mvugana n'ubuyobozi ku kibazo cyawe Majyariwa mu gitondo ku munsi w'ejo bagiye kubonabona araje muri lokali ntawe umuvugishije nake uwo yabitekereje aravuga ati ariko nintangire kugongana n'umutoza mushyashya nanjye bizangiraho ingaruka reka ngende mwereka icyo nshoboye kandi ngo Robertinho ashobora kuba yavuye ku kibuga avuga ati nijye n'ubuyobozi cyane ejo ati baramwishyura kuko niwe yamubonye yabonye niwe nshaka ariya muri Mediane urumva rero komite igomba gukemura ikibazo cya ariko nubwo byakabaye bigeraho niho ubonera ko rero nayo ifite ibibazo ntabwo umukinnyi akwiye kurekara mu kwezi kugashira umureka akaza mu myitozo gukina match akayisiba agasiba iya kabiri agasiba iya gatatu ukumva biri normal agakora imyitozo ntabwo ari byo uba ukwiye kumuganiriza ukamuhaho make ukamuhaho ukwezi abiri akagira cyangwa ukamwirukana nyine ngo umutoza yabwiye n'ubuyobozi yuko baramutse nimba ari na miliyoni umunani basaba cyangwa nimba zirenze bajya bazimuha byibura mu byiciro ariko bakayamuha umukinnyi agakora akazi ameze neza mureke tujye muri kiyovu ko hari n'umutumirwa turamufite ariko reka tubanze dushimire Twyford wayishimiye Twyford nayishimiye cyane ku makaro message abantu bari kugana dushimire kandi Marakana bar hari igikondo ni barabara twavugaga match kwa gatandatu uziko zizabira rimwe ya Azamu na Reyo ni ya Simba na APR mu by'ukuri izo match zombi zizatangira saa 12 nta hantu na hamwe nzi handi hano mu Rwanda nk'umuntu utageze ku kibuga azashobora kuzikurikirana icyarimwe kuri televiziyo arebye icyarimwe arebyiri live ni usibye muri Marakana bar ndimo no gutekereza ukuntu kuko hari abantu bajya muri za match ukuntu naza kubwira Karenzi tukaba kuri ziriya jezi za Reyo tukazicuruza zikaba hari izigomba gucurizwa hari zizaba hari zasigaye kuko icyo nzi cyo biragoye ku masaha y'ijoro none se ntuba wafunze wowe wafunze gushira rigaba Reyo
ni benshi kandi jezi akenshi zibari nkeye nkurikije uko bahita bazimara ku buryo bigoye ariko twareba n'iziba zihari nazishyira marakana noneho abatazibonye bakaba ariho bagurira cyane nk'abaza gufata nk'ifunguro ku mugoroba basohotse nafunze bagomba kwigaragaza marakana no kuri delivery kurangisha hiherere hari igikondo kwinywera uramutsama bakawukugezaho n'izindi komande utasanga ahandi hamagara 0782 6 7 8 2 7 6 7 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
musaza wa Shanita, Miss. Miss Shanita. Mm. Mm. Nabonye papa we ni late captain Steve. Shiriraho rero ayo mafoto abiri magnifique nge muri cyo. Ngo twagiye muri cyo Kiyovu Sport. Kiyovu rero tutabeshyanye. Hari abantu ubwira ko Kiyovu byarangiye ntibabyumve. Ariko Kiyovu ntihari. Muzi rimwe n'indi. Hari n'inkuru umuntu ajya kuvuga ukumva binakubabaje kabisa ukibaza siba byagenze gute. Kiyovu iri ku rwego rw'uko nta kibazo na kimwe yakemura. Se media yahuye n'ikihe kibazo ntabwo uciye mu ijwi. Umugorwa. Cyangwa ubuyobozi bushobora kuba bwabuze. Muri abayobozi ntibamubona. Nyine ari mu mahugurwa ariko yari yatwemereye ikiganiro. Asaba ubuyobozi. Yaranihamagariye jyewe. Njye naramuhamagaye. Yarambwira ati navuganye na Rikari. Sibyo? Atariko rwose amubwira sore afishe. Nikore. Njyewe ndaza mu kiganiro. Aha. Ubwo nuko byagenze. Nanjye nkimara kubyumva ibyo bintu nashatse guhamagara Magnifique ndavuga ati ariko wemeye mbwira ngo nsohora fishi uyu munsi waretse nkageza mu gitondo ibintu bitaza guhinduka nkaza kwisobanura nyuma wemeye ndavuga ati nta kibazo fishi twayikoze mu gitondo turayiterekaho saa moya nkibyuka mvuye muri dushe nabonye mesaje ya Hemeda mbwira ngo ubuyobozi ntabwo buramuhereza go ahead yo kuba yavugana na Fine FM. Turi hanga. Nta kintu kinini bari bafite cyo kuvuga kuko none se ntubonye. Ntubonye Piero wari tayarinze ari gukora imyitozo muri Kiyovu. Yabaga i Burundi. Haje n'amakuru bamwe bavuga ngo Kiyovu yarakomorewe n'ikiri kurema nta kimenyetso ki. Nyirizina kirabigaragaza. Usibye ibaruwa babonye akaryo. Ntabwo yakomorewe. Ibaruwa babonye akaryo bamwe mu bakinnyi batari munsi y'abangahe bayireze. N'abatoza ni iki? Abantu baragenda bagakwirakwiza ibintu ngo ahangwa babonye ibaruwa ya FIFA. Kiyovu rero naboneye ko nta buyobozi ifite. Ishobora kuba aribwo igize ubuyobozi buciriritse amateka yayo. Bukwiye kwibazo byose. Shyiraho iyo modoka. Komite ya Kiyovu ubu hano mu Rwanda ikuriwe. N'umusaza bita Karangwa